Ibirayi byacu birasa neza, wow, bimeze neza cyane, ni gutya. Nimba ari ubwa mbere ubonye iyi channel, banza ukore subscribe ubundi dukomeze. Hello, mumeze mute abantu mwese mukurikiye Jose Official TV, ndabaramukije. Uyu munsi tugiye guteka ibirayi wakwakiriza abashyitsi. Dore ngibi rero ibirayi turabifashe, mfashe ikiro cy'ibirayi, nshyizemo umunyu ikiyiko kimwe, nshyizemo n'amazi, tugiye kubiteka tubicanire bishye neza. Tubishyizeho ku muriro, noneho mu gihe tugitegereje ko bishya turaba dukata puwaro. Ubwo ni ukuvuga ngo turakoresha ibirayi na puwaro n'ibindi ndi bubereke. Noneho tugiye kubanza dukate puwaro, noneho mu gihe turindire ko ibirayi bishya. Ibi birayi ni ibirayi biryoha cyane byitwa kurokete. Kurokete rero ni uku nguku baziteka, biba biryoshye, biba bihumura neza. Mukurikire muri video yose kuva itangiye kugeza irangiye kugira ngo ubashe kureba ukuntu biri buze kugenda, hanyuma ukore like, ukore share, ukore comment. Ariko ntimwibagirwe subscribe, nimba ari ubwa mbere ubonye iyi video ukore subscribe. Twagiye, ibi puwaro zacu tumaze kuzikata, ibirayi nabyo birabura akanya gato ngo bishye, dore birahiye. Gutya iyo bimaze gushya urabimenenamo ya mazi avemo yose nka gutya. Ntabwo mbinomba byose, ndabanza nkore bikeya ndebe ukuntu bimeze. Ibi birayi biratubuka, niyo mpamvu umuntu aba agomba kugabanya kugira ngo ataza gushiduka yatetse byinshi. Noneho urabinomba neza, ndi gukoresha ka gahini k'isekuru, ushobora gukoresha umwuko, ushobora kuba ufite cya kintu kinomba kimeze nka burenda cyitwa ngo iki, ntabwo nzi ukuntu cyitwa, ariko ukoresha ikikoroheye, pfa kuba biri bubinombe bikaba inombe yoroshye, bikaba inombe imeze nk'ubugari. Noneho namaze kubinomba, noneho murabibona byanoze. Reka noneho nshyiremo za puwaro. Iyo umaze kubinomba uhita ushyiramo puwaro, urabona ko ari ikinombe cyoroshye kimeze neza. Okay, reka dushyiremo puwaro, twihutishe dushyiremo puwaro duhite duteka vuba vuba. Ni ibintu byoroshye, ni iminota mike kandi ifunguro ryoroshye riryoshye. Umva ibi birayi nari mbikumbuye cyane cyane. Noneho iyo ubona utabimenyereye ushobora gushyiramo agafarini gakeya kugira ngo bize kukorohera kubinomba, ariko ari ibirayi bikomeye bya Kinigi ntabwo ifarini ari ngombwa. Murabona ko nabinogeje biba nk'ubugari. Ndi kuvangiramo twa dupuwaro kugira ngo tuze kuza duhumuramo, katuvangisha intoki. Wisiga utuvuta ku ntoki ubundi ukavanga, nibwo ibirayi binombeka neza biri kumwe na puwaro. Dufite chaperire niyo turi bukoreshe. Chaperire. Noneho dufate amagi abiri. Dufite amagi menshi ariko tugiye gukoresha abiri, kubera ko aho kugira ngo amagi aze kukubana menshi ahubwo wakoresha makeya, yaba make kongera ukamena andi. Nkoresheje amagi abiri niyo ngiye gushyiramo, muraza kureba ukuntu turi bubigenze. Igi urarinoza neza, dufite chaperire, dufite igi, dufite n'agafarini. Ufata rero cya kinombe cyawe ukakibumba uko ushaka, wakibumba nk'ikizeru, wakibumba gihagaze, genda kabumba gutya mu ntoki, uba wisize amavuta kugira ngo bitagufataho. Noneho ukakanomba gutya ugakoza mu ifarini. Okay, byiza ukoresha ifoke, reka dukoreshe ifoke kugira ngo tutabyangiza. Noneho ugashyira mu igi, ugashyira no muri chaperire, gutyo gutyo turabikora ku tubumbe twose turi bukoreshe. Nimba ufite okay, ugahita ushyira hariya ku ruhande ku gapurato cyangwa se kuri planche, icyo ushaka. Turajya tubumba dushyira hariya ku gafarini, twongera dushyira mu igi, dushyira muri chaperire. Chaperire ni ikintu cyoroshye kubona, ntabwo igoye, ntabwo ihenze, muzayishake mujye muyigura muyikoreshe. Abantu bakunze kutayimenya. Noneho chaperire iyo umaze gushyiramo, impamvu ndi gukoresha ifoke, iyo ukoresheje intoki pe bikuzuraho, ugasanga urutoki ruri kujya rubikuraho, ruri gukuraho igi, ruri gukura. Byiza ukoresha agafoke cyangwa akandi kantu koroshye ushobora guterura ntubikureho, none ukagenda uturunda ku ruhande. Murabona gutya. Noneho iyo umaze kuturunda ku ruhande twose ushyiramo umuriro, warangiza ugashyiramo amavuta. Amavuta ku ipanu cyangwa mu gasafuriya, ubundi ukayacanira nk'ugiye guteka ifiriti, ukagenda ushyiramo nka gutya nagiye nshyiramo. Ni ibintu binsabye, ubuse binsabye ibirayi nibyo byatinze gushya, binsabye byibura nk'iminota 10 kuva ibirayi byahiye, binsabye nk'iminota 10. Noneho no kubishyira mu mavuta ntabwo ubireka ngo bigende bigire gute, bishye cyane, kuko ibirayi biba bisanzwe bihiye. Ni ukugira ngo agashaperire n'igi bya bindi washyize inyuma bihindure ibara. Iyo bihinduye ibara bikaba nka burase ni ikigina, ni shokora, ririya bara ni irihe? Iyo ubona bihinduye akabara gasa nk'uko wifuza, uhita ubikuraho ukabiseriva. Ushobora kubiserivana na ketchup cyangwa mayoneze, icyo ushaka. Ushobora no kubirisha, simbizi ikintu babirisha, ariko ni ketchup na mayoneze nibwo biba byiza. Ibi ni ibirayi wateka mu minsi mikuru, ukabitekera abana, ukabitekera abashyitsi, ukabitekera abantu batandukanye, kandi bagataha bishimye bavuze ngo mbega ibiryo biryoshye. Ni ukuvuga ngo uzabiteke ubimbwire muri komenti ati narabitetse. Hanyuma mwibuke gukora subscribe, mwibuke gukora like, mwibuke gukora share, mwibuke gukora comment, sibyo? Kugira ngo nanjye channel ikomeze itere imbere. Ndashaka kuzuza 10,000 mu minsi mike. Mukomeze rero munshyigikire, mukora subscribe, mukora like, mukora share, mukora comment. Dore rero birahiye, turi kwarura. Uvuga ngo iyo wabibumbye nabi ntubitsindagire, biragenda bikajya biturika, ariko ntago njye ariko nabigenje ko narimenyereye kubikora neza. Uvuga ngo birahiye. Murabona ko bisa neza. Ibirayi wakwakiriza abashyitsi bawe kuri Noheli cyangwa kuri Bonane, cyangwa se abantu bagusuye nyine, urabikora. Ushobora kubikorana kare ukaza kubashyuhiriza, cyangwa ukabibaha bidashyushye, biba biryoshye. Wawu, nari mbikumbuye cyane. Reka noneho tujye kubiseriva tubiryeho gake gake. Murakoze cyane abantu bankunda, mukore subscribe, mukore like, mukore share, mukore comment. Nakagaruka ngiye kubategurira izindi video z'ubwenge, muzazibona kandi muzajye muhita muzireba kugira ngo murusheho kunshyigikira. Ndabakunda cyane, murakoze, mugire ibihe byiza. Abantu mukomeje gukora subscribe ndabashimiye, Imana ibahe umugisha. Hanyuma murebe munsi aho ngaho harimo playlist y'amavideo nagiye nkora, muyarebe yose yose muyarangize. Bizanshimisha cyane kandi bizantera courage zo gukora ibintu byinshi. Okay, murakoze, mugire ibihe byiza kandi muryoherwe. Ntimugende mudakoze subscribe. Bye bye. Murakoze kureba video.